Ah ni nzira ndende kuko umuntu kugira ngo avuke arinda umugabo shingurugo n'ibintu bitoroshye ni nzira ndende ababyeyi baba baravunitse ariko navuga ko we na nihuse navukiye muri Uganda navutse muri 80 tariki 33 z'ukwezi kwa gatatu muri 80 haraburirindwe muzayifatira mu rugo muri iyo isi abashuri abanza nayigiye muri Uganda hanyuma seconde nayigiye mu Rwanda icyo gihe byari nyuma y'amateka mabi yagwiriye igihugu cyacu nizo yitwa Rwanda International Academy ubu habarizwa IPRC Shuchiro nyuma yaho nza kurangiza amashuri secondaire ne kaminuza nayize muri mu cyahoze ari KIE ubungunyahuri yahindutse kaminuza y'u Rwanda yangira ngo rero amashuri yanjye naho nayasoreje hanyuma ariko aho hose birumvikana nk'undi mwana wari wo wese aba buto muri primaire muri secondaire ibikorwa byose by'umupira w'amaguru nabigaragaramo akeneye amakipe y'ibigo hose na nanyuze haba primaire secondaire ndetse na kaminuza nakinye icyiciro cya kabiri hano mu Rwanda nyina muri Jaguar muri Union Sportive nyina muri Kie nanone nza gukina muri Kist icyo gihe nabwo twazamutse mu cyiciro cya mbere arya Kie ntigeze igera mu cya mbere oya yagarukiye demi-finale ya ES Kigali uyu munsi icyitwa Renaissance Taraba na Recitade icyo gihe irimo ba Bakame n'abandi bakinnyi benshi batagikina umupira ni nayo yadukuye mu demi-finale kumumena ubwo wowe icyo gihe wakinanaga na bande ko ndi Seninga ba Batista twaje amahoro Yves twaje amahoro avuye muri Rayo Wingabiro Olivier barabakinnyi benshi beza mu by'ukuri bajimba bari bakomeye icyo gihe kandi twari dufite ekipe nziza ariko twabimye kuri penalty icyo gihe Renaissance irazamuka iza kuva muri Citadel uyu munsi ni wa ES Kigali hanyuma icyo gihe mwakurikiyeho na isengera muri Kist ko Kristo yise inyitabaza njya kwikinira hanyuma ndetse ni nacyo gihe twese tuzamuka mu cyiciro cya mbere icyo gihe yatozwaga na Abdu Mbarushimana utoza muhango uyu munsi Abdu niwe wagutozaga Abdu yarantuje mu cya mbere igezemo mu cya mbere ntabwo twatinzemo yari yosezo yonyine urumva kaminuza bazifite ubuyobozi butandukanye icyo gihe yari Rwakabamba agiye muri UNR Butare haza Krizoro gahageze rero ngira ngo we ntabwo yabonaga kimwe n'abandi ngira ngo byabaye ngombwa ko siporo muri rusange no muri za basket icyo gihe Kist yari ifite discipline zose zikomeye ariko umwaka byose byahise bigwa hasi ngira ngo nicyo gihe twahise tunabivamo nanjye mpitamo gukomeza amashuri yanjye ko na turi kuna nageze n'umwaka wa nyuma ngomba gukora memoire yanjye ngomba kudefenda bibumva umwaka wa nyuma harimo ibintu byinshi cyane muri Kiste ni Abudu na Kirasa batozaga ko Kirasa ndumva ubushize aratubwiye ko yatoje muri Kiste Kirasa yatozanyije na Hassan cyoje Abdu sinibuko bari kumwe neza ariko Abdu niwe nibuka cyane icyo twemwe na ba sostene ba n'abandi bakinnyi benshi cyane bari beza ba Manucha baba bitwa ba Adolphe bitwa ba Dodosi benshi bavuyeho ubona abantu bikorera ku giti cyabo iyo promotion yanyu ko numva irimo benshi bawuretse wenda usibye wowe wakomereje mu butoza no harimo mwabaye de gute n'ibyari bimaze kuba muri Kiste no harimo sustain aracyabirimo wenda n'abandi batari benshi ariko ntabwo babivuyemo burundu ngo wenda ntibakurikirana sport ariko buri muntu wese afite umuhamagaro buri muntu wese afite ibyo akunda kurusha ibindi cyangwa se ibyo prioritariza kurusha ibindi ngira ngo rero benshi turabonana ariko urumva nanone umupira ibonye ibindi bintu ujyamo bikwinjiza amafaranga bikorera ubundi buzima nanone nta mpamvu yo gukomeza guforsa kuko nanone twese ntabwo twari kuba batoza ntabwo byari gushoboka kandi wenda n'imyaka bari bagezemo ntabwo wenda bari gukomeza gukina ku rwego rwo hejuru ngira ngo rero nibyo barimo ntabwo ari bibi kuko n'abantu bibeshejeho n'abantu bameze neza mu buzima bwabo
warugarutse ku buryo mu mwaka wa nyuma muri kiste wawe atekereje kuba concentré ku masomo bitumye ngira ikibazo kimeze gitya ubundi mu yindi myaka mupira kuhuza n'amasomo byari ibintu byoroshye kuri wowe cyangwa ni kwa kundi umuntu bavuga ati ni ikintu nkunda reka n'ubundi ko byagenda kose nkihambiro ah nabwo ari ikintu kiba cyoroshye bisaba yo passion bisaba uwo muhate bisaba ko kwitanga kukurumva nigaga kimironko njya kwitoreza Kigali urumva byarimo gutega ico gihe ntago umuntu arafite imodoka na urumva no gufata moto ntago byaga byoroshye byangombwa ko njya gutega taxi minibus njya ngo rero ntago byari byoroshye ariko byasabaga urwo rukundo iryo shaka no kumva ko hari ico shaka kugeraho ntago byari byoroshye ariko akenshi twaje tunabigiramo nibazo n'abarimu kurumva rije umwarimu yazaga bikangombwa kubwira abagenzi bawe ko bagusinyira ico gihe byarashobokaga kugira ngo byibuze presence yawe igaragaye ko n'ubundi udahari ari urumva rero ko imyigire ntago yagendaga neza uko yakagombye kubigenda ariko twarabikoraga byose kamyumba ikagenda neza hanyuma muri icyo gihe gukina bamwe bagiye babivamo kubera abanyamahanga bari benshi ndashaka kutugiranyize no muri iki gihe amahirwe umukinnyi w'umunyarwanda nka Mashami Vincent nka Twaje Amahoro Yves yari afite muri icyo gihe ugereranyije n'iki gihe noneho abanyamahanga ubona batari mu maclub menshi n'abahari ikipe bitemerewe kurenza batatu kuri fin de match icyo gihe ntabwo byari byoroshye ngira ngo ubona no muri bimwe wenda na sinavuga ngo ni byose cyangwa se agusa muri bimwe byatumye wenda benshi tunabivamo nuko wabonaga ko nanone nta cyizere cy'ejo hazaza kuko wabonaga abanyamahanga barimo bari benshi kandi bari abanyamahanga mu by'ukuri babakinnyi beza ubona baje guhaha urumva we nta kindi kintu cyayarebaga kwa ari umupira yariwaga yiryamiye akaza gukora imyitozo nta kandi kazi yagiraga ariko nkatwe wasangaga turwana naho n'amasomo kredi zo ku ishuri ugasanga urarwana no kureba ukuntu wabona amanota meza hanyuma nanone ugashoboza ugasanga urarwana kugira ngo uzabone umwanya mu kibuga kandi umuntu muhanganye ni wa muntu we nta kindi kintu akora byukira mu myitozo akirwa mu myitozo ibiryo bye ishuri rye cyari kibuga ntabwo rero byari byoroshye kugira ngo tubikine ari bibiri njyaho niyo mpamvu twagiye tunavuga tutereka turebe wenda bizatugirira akamaro mu gihe kizaza kuko umupira urashira ariko ubumenyi bwo ntago urinda usazanya nabwo ngira ngo rero kuri icyo gihe ntago byari byoroshye cyane cyane ku bakinnyi b'abanyarwanda nabashoboye gutoboreramo icyo gihe ni abakinnyi mu by'ukuri bari bafite umutima ukomeye cyane wo kwihangana wo gukora wo kwirya bakimara ariko kuri twe rw'icyo gihe ntabwo byari byoroshye hanyuma ubwo kariyeri y'umukinnyi kuri y'ubukinnyi kuri Mashami irangiriye aho muri kiste akomereje hehe urumva na byo gukina ese mbireka kuko urumva na ese ndangiza amasomo yanjye hanyuma aje kuza niba nabyita amahirwe yo kujya gukora amahugurwa y'abatoza mu Budage ariko urumva kriteri ya mbere kwari ukuba warakinnye umupira wararangije kaminuza urumva ari icyo gihe ngira ngo ni byampaga shansi cyo kimwe n'abandi twari kumwe rebo ba Seningara abo ba Soste n'abandi benshi ba Theonas n'abandi benshi cyane twahuriye mu bizami byo kugira ngo bajonjuremo bazajya mu Budage ngira ngo rero navuga ko nageze amahirwe yo kuba narajonje muri abo batanu bagiye mu Budage bwa mbere hanyuma navuga ko ahubwo ariho kariyeri yanjye y'ubutoza yatangiriye aho hari mu 2008 ndakeka ngiye rero nahise mfata inshingano zo kumutoza mukuru ndetse ndakomeza twari icyo gikombe cya shampiyona ndetse n'igikombe cy'amahoro hanyuma kuva muri APR icyo gihe urumva ko naye ndi umutoza wungirije nahise mu mutoza wungirije mu Mavubi ashije nari nungirije ndakeka ari McKinstry nibwo yari akiza noneho haza kuza gahunda yuko nta mutoza
abatoza ba ekipe nasionali bagomba kuba ari aba ekipe nasionali batagomba kubarizwa mu makrebe yabo batagomba kugira izindi krebe babarizwamo nta gutoza APR cyangwa indi krebe mujya no muri nasionali urumva yari umuzungu uturutse hanze kandi agomba gukora akazi irya no hino ntago yari gukora wenyine kuko twiyoye inshingano za z'ikipe y'igihugu zarangiraga twasubiraga mu makrebe yacu cyo gihe rero Ferwafa yaje kubiganiraho na APR nka krebe na lifti amasezerano hanyuma icyo gihe njyewe na Mugisha ndabyibukana Mugisha Ibrahim twese ekipe yaperereza kutwemerera ko twajya muri mu ikipe y'igihugu gukora nk'abatoza bari bahoraho hanyuma icyo gihe ngira ngo nuko byagenze tuba tugiye muri ekipe nasionali wenda abantu kumva ko navuye muri APR nkajya muri nasionali nyuma bikaza kurangira sungiye muri Bugesera urumva icyo gihe ibyanjye na APR byahise birangira ko nahise mfata kontra y'Amavubi hanyuma by'Amavubi nabyo biza kugera igihe nje na McKinstry binono nabyo ntibyagenda neza ahubwo nabyo bibisimbuka tubwire ko McKinstry ni umuntu wavuze ati sinshaka no gukorana na Mashami biza kurangira hanyuma birangiye urumva ko ntago nari gusubira muri APR kandi ntakiri umukozi wabo urumva icyo gihe nagomba guhita nshaka kandi kazi nacyo gihe Bugesera yahise inyifuza cyangwa se twajya tujya mu biganiro twumvikana ko nayitoza hanyuma icyo gihe mba ngiye muri Bugesera asubiye gato kubya McKinstry rero na kugeza nanjye uyu munsi ntago nakubwira ngo aho bitagenze neza naha kuko twagerageje gukora byiza ndetse n'ibibi turabisangira n'ibyiza turabisangira kuko ndibuka icyo gihe dutandukana twari tuvuye muri Ethiopia kandi tuvuye gukina umukino wa nyuma wa Sekafa n'Abagande hanyuma tugeze hano tugiye gutangira preparation za CHAN wiyamamagiye muri biro ye ambwira ko amufitiye amakuru atari meza ariko ko ngomba kwihanganira kandi kuyafasha icyemezo ko yumva ko tutakomezanya mubaza impamvu nazo bigeze ambwira nzibaza njya no kubaza abayobozi baba ba ministeri ndetse na Ferwafa bose bambwira ko nta kintu igeze ababwira na kimwe ari icyemezo yafashe kandi nk'umutoza birumvikana abafite ubwo burenganzira bwo gufata icyemezo kwirukana uwashatse kuzana uwashatse kandi bitewe naho twari tugeze nicyo igihugu cyamushakagaho twari tugiye kwakira CHAN kandi bamwitezeho byinshi urumva icyo gihe kondisiyo zose cyangwa se byasaba byose byagomba kubahirizwa kugira ngo ntazagire urwitwazo ngira ngo rero ni muri ubwo buryo abayobozi banjye bambwiye ko ari uko bimeze ari uko byihanganira kandi bubahirije ibyifuzo by'umutoza mukuru muri kariyeri yawe tubwira ibikombo maze gutwara nk'umukinnyi yari cyo watwaye tuzamuka dutsinda Musanze kuri finale uri muri kiste icyo ni kimwe muri kariyeri nk'umukinnyi noneho muri kariyeri nk'umutoza umutoza ndumva mfite ibikombe bibiri hari byo nakuye muri APR igikombe cya Mahoro ndetse n'icya shampiyona ntibagiwe kindi harya bimwe bya pre-season ntibyabagaho na icyo gihe n'ubu tutarabishinaga icyo gihe ibyo bikombe byari bitaraza uwa mbere nabonyere Jimmy Mulisa ngo atangira agira ati nk'ukuntu mwabibonye uwa kabiri ni Mashami Vesa ngo dufite ikipe nziza umwuka ni mwiza aya magambo nawe urabizi ko ukunda kuyakoresha urumva twebwe twe dutandukanye n'abafana cyangwa dutandukanye n'abandi bantu bari ku ruhande kuko hari ibyo ugomba kuvuga uri ugomba kubivugamo kuko ntago ari uba uri wiyoboye wenyine nta nubwo kujya hano nkavuga ibi nkavuga biriya nkavuga ko umwuka utari mwiza nkavuga ko ibibazo abakinnyi bafitanye ibibazo icyo gihe ntacyo biba bikemura ahubwo njye mba nkomeza kwishyira mu bibazo kurusha uko nabwira umufana ushaka kumva ibyo ashaka kumva nka Rushenguzi Menega uzamukunda Elias Baby Kevin Monepake ese n'abandi banyarwanda bakina Ibrahim
Yego turabakurikirana ariko nanone kubakurikirana uri hano I Kigali ntago biba byoroshye kuko bisaba ko nabageraho uko niko gukurikirana neza abakinnyi ariko urumva ko hari byinshi tukibura hari byinshi tutarageraho ariko amakuru dushobora kubabonaho mu bushobozi bwacu dufite ngira ngo tugerageza kuyafata kandi tugakurikirana ibishoboka byose sibyo nabo ngabo hari n'abandi benshi cyane batazi abakina n'abatoya cyane bari mu ekipe kandi meza ku mugabane w'i Burayi ndetse no hirya no hino ku isi ufite Yesu Simon we yavuze ati ko Amavubi yacu urebye umukinnyi kuwundi ubona ashoboye kuki tudahangana n'andi makipe ngo tubatsinde murakoze nibyo byose bifata igihe ariko ubirebera mu nderwamo nyinshi cyane abakinnyi bacu nibyo turabafite bari mu ekipe yatandukanye hirya no hino ariko nanone iyo urebye wenda nabo tuduhanganye nabo ukabagiranya n'abacu si ukubaca intege ariko hari wenda byinshi tutarageraho ariko dukeneye kugira ngo dukomeze abakinnyi bacu tubahe amamatche mpuzamahanga menshi kugira ngo bagere ku rwego tubifuzaho mashami ndamubaza ibibazo ese ko iyo APR yakinnye na Rayon tubona umupira urimo ishyaka ryinshi bifira hehe iyo bagiye mu ikipe y'igihugu wenda apena Rayon Sport kuba zihangana nibyo ni byiza biryoshye umupira wacu ariko nyine tugomba gutandukanya shampiyona n'amarushanwa mpuzamahanga kuko iyo tugiye muri CAF muri AFCON qualifiers iyo tugiye muri World Cup qualifiers icyo gihe ntago biba bicitwa Rayon Sport na APR ushobora rero kubirebera mu ndererwamo yawe uko ubishaka cyangwa se kubibona ukumva birakuryoheye ukumva ari ishyaka ririmo ariko nanone iyo bigeze ku rundi rwego nanone bisaba ko nanone yashaka tubona hano mu rugo turi kuba inshuro zigera muri eshanu kuko n'urundi rwego tuba tugiyeho n'indi esikariye tuba tuzamutse ntago rero uko tubibona hano ari nako twumva ko bizajya bigenda hajya ko biratandukanye cyane adversaire aratandukanye ibyo muharanira kiratandukanye ndetse nabo muhura nabo baratandukanye cyane nabo muhura hano mu rugo.